Turasuje kandi dukomeje no kubaha ikaze mu kiganiro dusangira ijambo turaje kugira ngo dusangire ijambo namwe by'umwihariko uru rubyiruko uru mujene igira hino ufite inyota yo kwiteza imbere igira hino tuganire kuko tugiye kureba ibikorwa kugira ngo abajene babashe kubona igishoro abajene babashe gutera imbere tugiye kureba imbogamizi zaba zigihari ziba buza kugera ku ishoramari cyangwa se ku gishoro kugira ngo nabo babashe gushora imari biteze imbere ariko nanone turaza no kureba n'icyakorwa turi kumwe n'urubyiruko muri studio za televiziyo Rwanda turi kumwe n'urubyiruko muri studio za radio Rwanda turi kumwe n'abajene bagiye kuduha ishusho ariko wigire hino nawe ushobora kuduha igitekerezo cyawe umva hakorwa iki kuri wowe n'izihe mbogamizi ubona zaba zigihari hanyuma hakorwa iki ariko se haba hari ibyakozwe hari urubuga se abajene bahuriramo hari urubuga urubyiruko ruhuriramo ibi byose nibyo tugiye kuganira muri iki kiganiro ni ikiganiro cya RBA twateguranye na Rwanda Youth Organization Forum ndetse na Never Again Rwanda tukaba turi kumwe n'abatumirwa muri studio za televiziyo Rwanda muri studio za radio Rwanda bagiye kudufasha kumva no gusobanukirwa kuri iyi nsanganyamatsiko haba hari imbogamizi ugihura nazo mu kubona igishoro turi kumwe na Mutangana Kabera ni executive secretary wa Rwanda Youth Forum cyangwa se Rwanda Youth Organizations Forum turi kumwe na muri studio tubaha ikaze murakoze cyane uri umujene yego kugeza ubu amahirwe hari ku rubyiruko nayahe amahirwe hari ku rubyiruko ni menshi amahirwe hari ku rubyiruko ari mu buryo butandukanye hari amahirwe mu akirwaho na leta hari no kuba afite inga ibigo imiryango itari ya leta abafatanyabikorwa benshi bagerageza kugira ngo bashyire imbaraga mu gufasha urubyiruko kugera ku isoko ry'umurimo abafatanyabikorwa hari amahirwe muri leta ubwo ni ubushake bwa politiki cyane turi kumwe n'umujene nanone akaba ari Mukunzi Sandrine akaba nawe ari umuyobozi wa Safe Generations Organization tuguhaye ikaze murakoze cyane we are not safe cyangwa se ntabwo twaba dutekanye tudafite igishoro haba hari imbogamizi cyo habona ubwo ubundi turaza kwinjira mu kiganiro neza ariko urambwira ko kana haba hari imbogamizi zaba zikitubuza kuba safe ya imbogamizi ziracyahari nk'iyihimwe by'umwe akenshi tubona ko hakiri ubumenyi bukeya ku bijyanye n'ayo mahirwe nk'uko yabivugaga ugasanga nyine ayo mahirwe haracyari ubumenyi bukeya kugira ngo abantu bamenye ko ayo mahirwe ahari babashe kuyabona ubumenyi n'imbogamizi urakoze cyane ubwo nabyo turaza kureba ese twakwihugura gute kugira ngo iyo mbogamizi iveho turi kumwe na Nshimiyimana Emmanuel n'umuyobozi nawe n'umuyobozi wa Youth Mentoring Agency for Development Organizations cyangwa se ni umuryango w'urubyiruko utanga ubujyanama yego yego akenshi inama mutanga ku bajene bifuza kuba abashoramari zishingira he namwe mwibanda ku bumenyi cyane cyane hari icyo cy'ubumenyi ariko no kubahuza abafite ubumenyi bwisumbuye cyabakoze byinshi bafite ibyo bagezeho mu kwihangira imirimo nk'ubu tuvuga tapu andigo ni umunyarwanda wayikoze hari abandi bajene baba barageze kuri byinshi abo rero ubahuza n'abajene bakabagira inama bakabereka aho bakura ibishoro uko bakora kugira ngo ubucuruzi bwabo butere imbere cyangwa biteze imbere ariko no kubajyana aho abandi bakora biteje imbere bakabona ko bishoboka murakoze yego iki kiganiro kigenewe urubyiruko ariko nanone kigenewe n'ababyeyi birashoboka ko uri umubyeyi ariko ukaba wumvaga wibaza uko wafasha umwana wawe inama wamugira cyangwa se aho wanyura kugira ngo izi nzozi urimo kubona umwana wawe afite azabashe kuzikabye igera hino tuganire muze dusangire ijambo mu gutangira n'ikiganiro cyacu munyemerere tubanze turebe gahunda zaba zihari turimo turavuga ku iterambere turimo turavuga ku bukungu turimo turavuga kuva ku rwego rumwe ukajya ku rundi byose ni ubukungu
haba hari gahunda zaba zihari kubera ko ahanini ni mwebwe duhita duhindukirira yego haba hari gahunda wenda zaba zisanzwe ziriho zifasha aba bajene gukirigita faranga ako karamo ko gukirigita kajya kansetsa ego kajya kansetsa ko gukirigita naba ari kirigita rigaseka rikikomereza cyangwa rikagumana nabo ewe ubuje rwose ryishimye ryaguma hafa yes opportunities zihari cyangwa se amahirwe ahari kuvanga indimi bisigaye byaratwokamye kandi tugomba kubitsinda tugomba kubitsinda amahirwe ahari ari mu buryo butandukanye iyi miryango uyu munsi turi kumwe n'imiryango ibiri igize Riofu Riofu ni impuza miryango ariko tugizwe n'imiryango 34 nihuriro nihuriro ry'imiryango 34 ifasha urubyiruko iyo miryango yose iri kuri grassroots iri mu turere iri mu mirenge iri mu tugari iri mu midugudu bafasha urubyiruko hafi ya bose usanga ikintu kibanze bahuriraho nk'icyita rusange ari cyitwa youth empowerment and employment nuvuga ngo cyane cyane bose babagamije ko urubyiruko rubasha kugira ubushobozi bubasha kwifasha no kwikura mu bukene no gutera imbere ayo ni amahirwe amwe no guhanga imirimo no guhanga umurimo tukagerageza tugakora mu buryo butandukanye nuvuga ngo iyi miryango yose uko yakabaye burumwe akora mu bushobozi bwe agareba mu bufatanye bikorwa batandukanye baba imiryango mpuzamahanga ikorera mu Rwanda yaba imiryango yo hanze yaba ndetse n'ibigo bya leta hano na leta muri rusange bakareba uburyo babegeranye amahirwe ariko bakayageza noneho ku rubyiruko ariwe mugenerwa bikorwa cyangwa se uyu munsi dutusigaye tumwita umufatanya bikorwa kumwita umugenerwa bikorwa twasanze yumva ko ari hanze y'ibikorwa bikorwa ayo mahirwe rero nicyo imiryango imara kandi kuri tere irahari irahari kandi ishinzwe gufasha bivuze ngo yegera rwa rubyiruko yego ibana n'urubyiruko muri rusange ahubwo ibana n'urubyiruko mu turere dutandukanye buri karere usanga hariyo imiryango yacu muri Safe Generations ibyo byo byose kugira ngo abantu bagire ku mahoro batekane batuze nuko baba bashobora kubona ibyo amategeko abemerera by'uburenganzira bwabo muri rusange muri uku kumenya amahirwe yaba hari mwebwe aba basanze nayahe mahirwe hanini mubagaragariza murakoze cyane nkuko mutanga yabivuze imiryango ikorera mu ikorana n'urubyiruko cyane cyane wenda muri utwo turere ariyo yaravuze nka Safe Generations nk'aho dukorera n'ubundi twebwe cyane cyane ikituranga cyangwa se icyo dushyira imbere ni ugukorana n'urubyiruko tubereka ko bafite ubwo burenganzira baruvuze ko bafite uburenganzira nabwo kubibakorerwa ariko no kugira uruhare mu byo bibakorerwa rero cyane cyane nk'uko mwarimu mubajije tse amahirwe tubereka cyangwa se gahunda zihari n'undi ni ukubereka ko amahirwe ahari ari ugukorana n'iyo miryango ibegereye ariko by'umwihariko no kwereka gahunda za leta zihari zagiye zibashyirwaho kugira ngo bafashe kwihangira imirimo kuko twemera ko mu rubyiruko bafite impano nyinshi bafite impano zituma bashaka guhanga udushya aho ugasanga kenshi wenda nka za mbogamizi twavugaga bashobora kutabigeraho bitewe no kuvuga ngo wenda ngo ntabwo bafite icyo gishoro cyangwa se ntabwo bafite nanone bwa bumenyi rero icyo tubegereza cyane ni ukubahuza n'aba bantu batanga bwa bumenyi hari igihe tubaha ayo mahugurwa yo kugira ngo ese umuntu ni gute yabyaza umusaruro iza mpano ze afite byaba ari ibintu bisaba ko bisaba ubushobozi bw'amafaranga hakaba habaho kubahuza na bya bigo bishobora kuba byatanga ubwo bushobozi akenshi rero usanga n'ubundi bihera muri bwa bujyanama nk'uko mugenzi wanjye yabivuze kugira ngo babashe kumenya amahirwe ahari babashe kureba aho byanyura kugira ngo bayagereho ariko by'umwihariko n'uruhare rwabo kuko nanone hari igihe wenda bashobora kuvuga bati reka twigende bizadusanga aha ngaha cyangwa bitewe n'aho bari kuvuga ko ntacyo bakora ariko kureba ko bafite uruhare no mu byo bakorerwa kugira kumenya ko bafite uruhare ni kimwe ariko nanone n'ubushake aha wenda dutangira mutangana yavuze ubushake bwa politike leta gushyiramo imbaraga kugira ngo nyine urubyiruko rubashe gutera imbere aya mahirwe ubwabyo mubona urubyiruko ruyakira rute barayumva cyangwa bahorana aka envelope ko kujya gusaba akazi
kanterure gucya ngewe urebye amasezerano mpuzamahanga igihugu cyashizeho umukono kanitse wenda nko kuri SDG 8 ivuga ko urubyiruko rwakabaye rufashwa kubona imari no kubona akazi kari productive kandi kari decent cyake hanoze kabahesha icyubahiro kabateza imbere kubwibyo nacyo ituma iyi NST1 cyangwa gahunda y'imba turabukungu ya mbere dushoje u Rwanda muri bimwe mu bikorwa interventions zihari harimo ko urubyiruko rufashwa kubona akazi karuteza imbere karuha icyo rwinjiza kari productive kandi kari decent kanoze kabahesha icyubahiro hari byinshi byakozwe ariko nk'ubu iyo ugiye mu bushakashatsi bwa Never Again usanga urubyiruko rugifite ibibazo by'umurimo kuko youth unemployment iri kuri 21% mu myaka ishize yari yongereye numwe munini cyane noneho byagera ku rubyiruko ruri hagati y'imyaka 13 na 30 bikaba 25% mu gihe abakuru barengeje iyo myaka bo usanga biri hasi byajya kuba n'abakobwa mugenzi wanjye ari bubivuge kabona ko byo ari ikibazo kinini cyane iyo urebye nka fini scope yo ivuga ko urubyiruko rufite access ku mari ku kigero cya 84% ariko wajya ku isoko ry'inguzanyo credit market ugasanga ababona inguzanyo ni 13% 84% ntibayibona so ikiri alarming cyane cyagiteye inkeke nuko 70% bari bafite imyaka 30% by'abanyarwanda bafite imyaka 30 bafite imyaka 35 gusubira hasi so urumva nta kazi bafite zambaraga z'igihugu rero nubwo hari byinshi byakozwe ari kubona kwakiri ikibazo kandi hari na byinshi bigikenewe yaba leta bireba yaba twe abafatanye bikorwa ba leta bitureba kugira ngo urubyiruko rubashe kuba rwabona umurimo twavuze gahunda zashizweho BDF ariko itanga ingwate hagati ya 50% na 75% kandi ubona bibaye byiza ahubwo yajya ifasha urubyiruko kubona amafaranga cyahagajyaho gahunda zatuma urubyiruko kubona amafaranga hari nk'ibihugu bigira National Youth Employment Fund nka Tanzania, Swatini n'ibindi ariko wenda nanavuga tujye no ku rubyiruko ubwarwo His Excellency Kamukotinge 2017 yaratubwiye ngo younger people you are our strengths you are the leader today and the tomorrow ariko iyo urebye rwa rubyiruko ubwo ndajya kuvuga ibi byo byose hari abajene badukurikiye kandi twabasezeranije ikiganiro mu Kinyarwanda yaravuze ngo rubyiruko ngenekeje mu Kinyarwanda muri ingufu zacu muri abayobozi b'uyu munsi n'ejo hazaza ariko wa muyobozi udafite icyari gukora ngo yiteze imbere ateze imbere umuryango we n'igihugu ikibazo gihangayikishije kuri urwo rwego abo bajene bari munsi y'imyaka 35 watubwiye nta buryo bwo kwiteza imbere buhari ku bajene hari ibyakozwe nibyo navugaga turebye nk'igihugu hari amategeko hari politike zo guteza imbere umujene zihari nanavuze NST1 cyane yo twareba izindi ngamba zihari cyangwa irindi teganyamigambi ry'igihe kirekire
usa ubwo ndavuga nyemerera umbwire wahoze urimo kutugaragariza hari ayo mahirwe ahari hari za BDF hari uburyo bwo kwihangira umurimo butandukanye bwagiye bushyirwaho hari aya mashuri y'ubumenyi ngiro nayashyirwaho kugira ngo aba bajene biyongere ubumenyi kandi bumve yuko bagomba no guhanga imirimo kurusha wenda se gushaka imirimo icyuho kiri kwa aya mahirwe arahari ariko nanone dufite n'ikibazo cy'umubare ugenda wiyongera w'abadafite imirimo icyuho kiri namwunganira reka mfashe mwunganiye no kuvuga ngo uyu munsi uburyo bukoreshwa mu gukemura ikibazo cy'umushomeri mu rubyiruko urugereranyije n'umubare w'abinjira ku isoko ry'umurimo buri mwaka ntago birahura uyu munsi imibare iratugaragariza ko urubyiruko abitwurukurikije uko sensa ya 2020 ibarura rusange rya 2022 ryagaragaje aba urubyiruko ni miliyoni 3 n'ibice 6 ubwo urumva uko rungana ni 24 n'ibice runaka mu bari w'abanyarwanda bose ku isoko ry'umurimo buri mwaka nibura hinjiraho ibihumbi 240 ubwo bava mu bana urabaza ngo baravahe na abantu bava mu bana bagera mu muri mu myaka yo gukora y'umurimo ibihumbi nibura 240 buri mwaka haba habazwe ubwo bamaze kubona ubushobozi bwo kwiga cyangwa ni muri rusange ntago twitaye ku yo muyeze naho wigiye nibyo wize ntago turabigeraho ni umuntu wese wavuye mu cyiciro cy'abana yageze mu cyiciro kimwemerera gukora kugera ku myaka ubwo ni abantu binjiye guhera ku myaka 16 kuzamura abo bantu 240 ukurikije uyu munsi sisitemu y'uburezi dufite ntabwo irasubiza ibibazo by'umurimo niho icyuho kiri icyo ni icya mbere kinakomeye kurusha ibindi byose uyu munsi uratsanga hano urajya mu mirenge yo ngiyo kajya za Nyabinoni ugasanga umuntu baramwigisha literature cyangwa ari gahege mu by'ukuri umuntu wazajarama muri ngoma uramwigisha hege ngo amarire iki cyaro kiwabo dukeneye kuba hakakwiye kujyaho amashuri ari customized ku mahirwe ari aho hantu agahimba akazi muri ka gace ko ibintu birimo gukorerwamo uyu munsi hajeho gahunda yo gushyiraho za TVET na za TSS hirya no hino mu gihugu nshimira Leta y'u Rwanda nibura mu makuru nari mfite nuko kugeza ubu ngubu uyu mugengo y'imari irangira hasigaye gusa imirenge 8 mu Rwanda idafite za TVET ariko hari urumva ariko nazo wagerayo urasanga bigisha ibintu bimwe ntabwo iraba customized kuri ako gace uvuga ngo niba hari ahantu nari mvuze nk'umurenge wa Jarama n'urugero ni umurenge wera minanasi nyinshi cyane niho nicyo gihinga uhita ubona ukihagera hakabaye hari ikintu kijyanye no kwigisha uburyo bwo gukore guhinga za nanasi kuzikorera processing n'uko kubona akenshi uri muri Jarama cyangwa ya Nyabinoni wari urimo kuvuga wenda niho yavukiye niho atuye niho arimo arigira ariko si hazakorera akenshi ntacyo reka tubanze twubake iterambere rya wa muntu hahandi ari mbere yuko tumwubaka tumugamije ko azakora hari ibyo bajya bita mu Rufaransa ngo ni exode rirare ntabwo dukeneye ko abantu bava mu byaro baza mu mujyi buri gihe ahubwo dukeneye ko ahantu hose ubuzima buba bwubatse ku buryo umuntu amahirwe yasanga ahantu hose icyo ni icya mbere ni uvuga ngo ni ikintu cyitwa skills mismatch ntabwo ubumenyi butangwa buhabwa abantu bungana n'akazi n'icyo isoko ry'umurimo rikeneye bigatuma ba bantu rero yamaze kuva muri sekiteri primeri mu rwego rw'ibanze rwo kuba ari buhinge no gukora imirimo y'imbaraga yumvise ko yarangije imanite afite diplome ntagikeneye gusubira muri bya bindi kandi aho yagize naho yahagamye ntabwo yabashije kugera aho yari akeneye kugera bigatuma ubushomeri burushaho kuzamuka kuko urwego rw'uburezi ntago butanga ubumenyi bukenewe n'ibijyanye n'ibiri kuri teraho aho abantu batuye ikindi kiriho ni BDF ni ikigega leta yashyizemo dushimira ko leta yagishyizeho ariko kiracyafite ibihato
ibyo bihato byubatse bite uyu munsi kugira ngo ubone amafaranga uhabwe inguzanyo cyangwa se uyu munsi cyane cyane bafite ikintu cyitwa leasing leasing na uburyo baguha amafaranga bakaguha igikoresho bitewe n'ubumenyi ufite bakaguha igikoresho cya gikoro bya bikoresho ufite bikaba nk'ingwate ariko ukaba ugomba kwitangira nawe nibura 25% ya cya gikoresho 25% biracyari ikibazo ariko icyo si nacyo kibazo cyane ni naho twagakwiye kugira uruhare nk'inzego zifatanya na leta ariko se kugira ngo ugire bwa bushobozi urabanza guca muri banke abari kuyungurura banke ifite standard cyangwa se ifite banke iracuruza ibanza kukureba mu bushobozi ibi bintu nitu bakoreye ikitwa ku analyzing ubushobozi uzabasha kugarura amafaranga tuzaguha bo bakurebera ku ruhande rwabo kugira ngo bazajye kuguha BDF hakabaye ho uburyo bworoshye bwo kugira ngo rwarubyiruko rukorerwe mentorship rushyireho inzira yoroshye hari cy'abongereza bita easy money kwitagifasha aha amafaranga mbegaje mu buryo bworoshye ntabwo ari ukuvuga kwidafasha ahubwo ya bwa buryo bworoshye hashyirweho uburyo bwo kubuherekeza yego nyemerera wahari wenda Sandrine mpite mubaza umuntu agiye abyumva gutyo urumva muri rusange ni ibintu bikenewe yego bitaza kuvuga ngo niba utuye ahantu hubaka cyane igubwubatse mu busoza se hano cyangwa nibizaba ngombwa ko ubundi bakobwa mu Kinyarwanda babita ba Nyampinga Nyampinga avuye ku mpinga imwe agiye ku yindi mpinga mbega ibintu nk'ibyo ngibyo aha ngaho usanga icyuho kiri hehe ubu bumenyi burahari ndatekereza yuko nk'imiryango yanyu iri huriro byonyine mushobora kuba mutangamo ibyo bitekerezo ijwi ryanyu ringana iki haba wenda hari nk'uburyo mutangamo muzamurira iryo jwi mukavuga umuntu ariko turishimira ko mu ijwi ryacu nk'urubyiruko nk'ihuriro ry'urubyiruko ibi nibi twarabitanzamo igitekerezo byarakozwe ijwi ryanyu ringana iki inama mutanga ziba ari izihe murakoze cyane ndeka wenda mbanze nongeye mvuge ku cyo yarimo avuga kijyanye n'ayo mahirwe akesha ahantu tuba turi no kugira ngo urubyiruko ruhabyaze umusaruro mu by'ukuri nk'uko nabitangiye mvuga urubyiruko rufite ubushobozi muri bo cyane cyane niyo bagize amahirwe yo kwiga ariko na rwo ndi rutagize amahirwe yo kwiga hari igihe baba bafite ibyo bitekerezo rero icyo hakorwa ni ukugira ngo babone ubumenyi bashobora kubaherekeza kubereka ko ya mahirwe leta yashyizeho bashobora kuyabona tugendeye kuri ibi bya BDF yavugaga tugendeye ku zindi gahunda zihari hari gahunda tujye tubona ya minisiteri y'urubyiruko bagenda bagahama imishinga ikozwe neza yatsinze ikaba yahabwa ubwo bufasha iriya nayo ni gahunda usanga izamara rwa rubyiruko ruvuga ko ndiko rutaragiye mu mashuri ariko ngarutse mu cyo mwe muvuze ijwi ryanyu ringana iki ijwi rya ruriya rubyiruko nanone ndimo ndavuga mwebwe izi nzego navuga ngo nabafatanyabikorwa ba leta ijwi ryacu n'ubundi rihera kuri bariya dukorana kuko ibitekerezo tuzana ni ibyo bariya tuba dukorera n'ubundi urumva rero kenshi niyo dukorana nabo izo mbogamizi kuko twe tuzibona ariko uvugira umuntu udahari birya biragora cyane ni byiza ko tuzana bya bitekerezo tujya tuvuga ngo ntabwo twakora ubuvugizi budafite evidence rero iyo dukoze nk'ibyo biganiro byabo tukaba consultinga ku mbogamizi zihari iryo jwi niryo tuzamura muri ino miryango aho turero tugera ni ahantu hatandukanye kugira ngo babashe kumenya izo mbogamizi zihari tuzibereke ariko hanakorwe na za imirongo migari cyangwa se politike zishingiye kuri bya bitekerezo n'ubundi byatanzwe n'urubyiruko ahangaha ndashaka gushimangira cyane ko nanone mu kureba ibitekerezo byatanzwe n'urubyiruko tugomba kureba mu mwihariko w'urubyiruko nanone nimvuga urubyiruko nshobora kuvuga wenda ngo twibande kuri rwa rubyiruko tugere kuri rwa rubyiruko ruri hahandi mu cyaro tugere ku rubyiruko rw'igihugu ruri mu mujyi tugere ku rubyiruko rwize rutarize nitugera no ku mwihariko tugere no ku rubyiruko rufite ubumuga kuko ibyo bitekerezo byose iyo twubatse imirongo migari yashyizeho yakusanyije bya bitekerezo bya ba bantu kuko imbogamizi nazo zigenda zitandukana bitewe n'icyiciro umuntu ari hari nk'ibintu mwari mwasaba nk'imiryango yanyu mukabona bishyizwe mu bikorwa
Yego. Ijwi ryanyu rikumvikana. Ijwi ry'urubyiruko rirumvikana cyane. Urakoze cyane. Nyemerera wenda uduhe ishusho. Hari uburyo umuryango nyarwanda nubwo nyine ni umuryango mugari ubukura. Ne? Urakura ntekereza wenda ko nk'imyumvire by'umwihariko ku mwana w'umukobwa nayo ubwayisa nigenda ihinduka ariko umwana w'umukobwa we. Imyumvire ye kugeza uyu munsi kubijyanye no kuba yavuga ati nahanga umurimo. Nyene y'igishoro. Amahirwe ari hehe imyumvire y'umwana w'umukobwa kuri iyi ngingo ihagaze ite murakoze cyane aho ngo niho nari ngiye kugera none nitugiye mu rubyiruko turerwa rubyiruko none rw'abakobwa nk'uko bamwe bivuga urubyiruko rw'abakobwa hari gihe wenda igihe kimwe cyane yagihinduka ariko kera basanga nyine umwana w'umukobwa niyo agiye gufashwa ugiye gufashwa wese arajyanwa iki mu budozi arajyanwa mu guteka gukora imisatsi iyo nayo ni mirimo myiza kandi ihanga umurimo ariko nanone tujye tureba hirya y'ibyo ngibyo abana b'abakobwa bashoye ibintu byinshi ubu ngo gahunda ya leta irimo gushyiramo imbaraga muri STEM mu mashuri ya science kugira ngo umwana w'umukobwa nawe yiyumvemo ko afite bwa bushobozi bwo kuba yakora ibirenze kuba yenda ya sinavuga ko kuba umuntu yaba umudozi ari bibi ariko ikibazo nuko twabigize ko ari cyo cyerekezo cy'abantu bose ugasanga ahantu hose mu rufata yuko rwagiye agiye reba abana b'urukundo akitwaza amashini 20 z'ubudozi yego naho twagize abana nk'abana b'abakobwa baragize n'ibyago byo kugenda bakira abangavu ukagira ngo igisubizo no kuba yaba umudozi kandi afite izindi nzozi wakaba mushyigikiramo rero imyumvire y'abakobwa turacyuba ku bushobozi bwabo kuko nkatwe cyane cyane tukorana n'urubyiruko rw'abana b'abakobwa ariko biracyari urugendo rwo kubaherekeza kumva ko agomba kuva muri ya myumvire ko tugomba kumuzanira imashini yo kumva ko icyo kimukwiriye ahubwo nawe natekereze muri rwa rugendo rwanjye ngewe nubwo ndi umukobwa ku inzozi zanjye n'izihe nshobora kuba uwo mwenjeniyeri nshobora kuba umuntu ukora ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga mu buryo butandukanye ahubwo nkafashwa mu guherekezwa muri rwa rugendo rero turabona ko harimo ibyakozwe byo gushyigikira abana b'abakobwa mu kwiga ariko nibyo navugaga ngo twe kureba kugarukiza amaso gusa kuri rwa rubyiruko rw'abakobwa rwiga ahubwo turi n'abandi batagize amahirwe yo kugera mu ishuri imbogamizi bakima barahura nazo ni izihe bahaye nk'urugero hari itsinda ry'abana b'abakobwa dukorana mu karere kamwe bari basanzwe bakora mu bucuruzi bwo navuga ngo bwo ku muhanda buriya bucuruzi butari bwo mu isoko ukabona abana b'abakobwa bashobora kubashyira muri risike hari igihe bashobora guhohoterwa mu buryo butandukanye habaho kubegeranya bagafashwa gukora bwa bucuruzi n'aho bwemewe bwo mu isoko icyo nashaka gutangaho urugero byari bigoye kuvuga ati umwana reka tumuvane mu buzunguzayi nuri za mashini zirahari tujye tumuhe imashini yagende yicara ahantu adode muherekeze muri cya kintu asanzwe akora ahubwo yabuze ubushobozi bwo kuba yakora nyemera wenda umbwire urenze aho ngaho urenze kuvuga ngo tumuhe imashini urenze kuvuga ngo tumuhe seritifika y'uko yamenya gusuka ibintu nk'ibyo urenze aho akagura inzozi ze akaba yavuga ati ngewe ndashaka kujya muri BDF nkafata amafaranga igishoro kigaragara wenda mvuye mu mashuri y'ubumenyingiro mfite ubumenyi wenda se bwo gukanika imodoka gusudira se mfite ubumenyi se wenda mu kuyobora ba mukerarugendo nkeneye igishoro nanjye nkatanga akazi haba hari by'umwihariko wenda bari nko muri icyo cyiciro hari imbogamizi z'umwihariko babagaragariza murakoze cyane yes ibyo byose birahari ariko imbogamizi usanga zigihari ni kwa kwizerwa k'urwo rubyiruko baravuga akazana igitekerezo cy'umushinga ndashaka kumenya niba hari imbogamizi by'umwihariko ku mwana w'umukobwa usanga n'umwana w'umukobwa nyine noneho akubitiyeho ko ari urubyiruko akubitiyeho ko ari umukobwa icyo cyizere n'ubundi agomba kugirwa na sosiyete kuko tubibona usanga kuba wenda simbyumvikane nabi ariko abana b'abakobwa cyane cyane usanga no kuvuga ngo sosiyete iramfata gute nimba ntangiye ibintu nk'ibyo rero najya no gushaka bya bindi byo kuvuga ngo agiye kwihangira umurimo kuba ari urubyiruko kimwe na kimwe cyo mutangana yavugaga kubanza kumuyungurura kumurebera muri bwa bushobozi bw'ikintu azakora n'ikizavamo aho rero usanga n'ubundi hakiri iyo mbogamizi yo kuvuga ngo ese aya mahirwe ngewe nayageraho gute kandi nayabyaza umusaruro gute nubwo bavuze kuri ikintu cya BDF itanga amahirwe aho usanga na ya 25% nk'uko babivuze nayo iracyari ikibazo kuko akenshi rebe nk'abo bana bashobora kuba bavuga ngo nk'umuryango nanone itishoboye
ugasanga kugira ngo abone na bwa bushobozi bumuherekeze kugira ngo agere kuri 20% hakirimo iyo mbogamizi. Rero twigwenda niho twitavininga twavuga ati uyu mwana w'umukobwa afite igitekerezo, afite ubushake, rero ni gute wenda yafashwa mu buryo bumwe niba yahunga bya bikoresho. Hari ukuntu wenda bitewe na sosiyete cyangwa se imyumvire usanga umwana w'umukobwa nugize n'igitekerezo ashobora kuba atekereza ati cyakumvikana nihuje kwiasosia nihuje n'umusore. Niko bikimeze cyangwa umukobwa ubu ngubu aravuga ati njye ni igitekerezo cyanjye ndakomanga muri Beka ndakomanga se wenda muri Copedu na cyane wenda ko iteza imbere umugore imyumvira hahane hagaze te Sandrine. Reka ni kuvuga ko ihagaze neza ku rwego rwo hejuru kuko imyumvire igenda ihinduka bitewe n'ikihe. Nk'umwana uri hano wavukiye hano mu mujyi ashobora kandi yagize n'amahirwe yo kwirwa ashobora kujya ku iyo level ya confidence akavuga ati njyewe nirisobanukiwe igitekerezo cyane cyakumvikana no mara what. Urakoze cyane nyemerera Emmanuel sorry gatse kavugiye n'aba bandi bakiri hari mu wenda tuvuge mu cyaro usanga n'ubundi wenda kuba yaragiye ikizere cye ataherekezwa cyane mu kubakirwa cya kizere ya confidence aracyumva ko n'ubundi azagera kuri amahirwe kwa umuntu bifatanije. Naho rero tugishyira imbaraga kugira ngo n'ababandi bari hariya bakomeze nabo bazamurirwe. Urakoze cyane Emmanuel. Mufite mentors cyangwa se bandebereho mushobora kwereka urubyiruko bageze ku bikorwa binini bifatika batanze akazi bahanze imirimo bivanye mu bukene muri bo harimo abakobwa. Urakoze mbere yuko nsubiza ababari ruheraho nyemere ruheraho muri ba bandebereho harimo abakobwa barimo aho kintu na yawe nkusabe bisanga he cyane nyemerera nta kibazo ibyo nabyo ndabikwemerera abo bana b'abakobwa bisanga he cyane birumvikana mugenzi we w'umukobwa cyangwa umugore niwe afatiraho urugero cyane kurusha uw'umugabo kuko uw'umugabo ashobora kuba atibura impamvu yabigezeho nuko ari umugabo kuko iyo tuvuga gender equality cyangwa se woman empowerment usanga n'ubundi kibazo kiba n'umuco dukuriramo ari wudushepinga uko society twubaka kumva ko umwana w'umuhungu nimba yituye hasi bakaba bati nta mugaburira w'umukobwa batihora mama iki n'iki ibyo ni ko umuntu akura. So rero yabonye umukobwa cyangwa umugore wabashe kwiteza imbere navuga atari kuzi ko nanjye byashoboka nyine abo bana b'abakobwa cyangwa se ba mentors b'abagore ahanini bisanga muri business iki iyo urebye nicyo kibazo kikiriho rimwe na rimwe gituruka ku bagore b'ubwabo ariko ubundi ugasanga cyane aturuka no kuri societe muri rusange kuko usanga nk'ubu rugiye tuvuga ngo abagore nibo benshi bari muri business ariko bari mu zihe business nyine aho niho ni umuntu ashaka kenshi bari muri za business ziri informo gucuruza mu gasoko business nk'izo ngizo ariko za zindi nge ndashaka kwirebera muhuza ba mentors kugira ngo muzane abana baba jeune bafite inzozi ariko bataramenye ngo bazigeraho bate sibyo wahoze urimo kutubwira wenda sinibuka ingero waduhaye za mentors cyangwa se aba jeune bafite ibikorwa bagezeho mushobora kwereka bagenzi babo ukavuga ati niba uyu yarabigezeho kuki wowe utabigeraho muri bo mufitemo abakobwa ego bisanga muziye business cyane kugira ngo mujene udukurikiye hano aba yavuga ati niba hari umuntu uri muri iyi business nanjye mba numva ariyo nshaka nanjye nzabegera. Usanga akenshi abakobwa bari muri business ziri soft nk'uko twabivugaga ariyo mbagamizi ihari we akumva ko aracuruza imyenda arakora saro mubafite nka mentors se yego twabafite nka mentors ugasanga ageze kure ariko ntiyari bugere kure nk'uko yari bukore wenda business yambukyanye imipaka rimwe na rimwe ukanasanga imbogamizi zihari nuko bari bwumve ko ubwo yabaye icyomanzi mumba bari gukoresha iyo mvugo ariko societe irabifite cyase wenda nakora uburaya kuba ko ntibumva ko nagenda kamara icyumweru yagiye Dubai araba ari gutekereza ubucuruzi gusa ari business bakamutekereza ukundi
ngira ngo urabize umwana w'umunyamakuru ashobora kuva muri studio saa 5 saa 8 kwa kwa ariko akazi kabivuga ariko ntabwo ntabwo uramfungukira mufite mentors babakobwa yego nyemerera hari ingero wigeze gutanga tugitangira wenda se nk'abateye imbere kuko bifashishije n'ikoranabuhanga muri business zabo batanze akazi amazina tuzi muri bo muri abo bakobwa urimo kutubwira hari nk'ingero waduha yego urugero twavuga nk'ubu dufite umukobwa aracuruza imyenda ariko amaze kujya ku mafaranga menshi anakoresha abakozi benshi so ubu ngubwo tumwereka abandi bakobwa bakabona ko bishoboka ni umwe gusa mwikoranabuhanga nta bakobwa ba mentors dufite bashobora kuba mentors barahari ariko navugaga ku rwego rw'ayo mado nk'ayo mado ariko barahari twareberaho abo nge navugaga ayo mado abo dukoresha oya urumva niba mufite abandi mushobora guhuza n'abajeune bashaka gushora imari mukaba mufitemo nk'uwo mukobwa umwe gusa si cyuho se kabera iki cyuho ko kibyibushye iki cyuho kirabyibushye kirabyibushye kandi kinabyibushye no mu mpande zose kubera ko abana b'abakobwa ndetse bitewe n'amakuru amenyerewe n'imifatire y'abantu nuko umuntu bamubona iyo yagiye mu bintu runaka hari ibintu umuntu yakuze arindwa umwana w'umukobwa masaha ntagukwiye kuba uri hanze nta muntu ugenda karariyo akamara kangahe biterwa na business ye ariko iki cyuho kizacibwa nuko niya empowerment ni n'ikibazo ubundi kiri muri rusange wenda nsubiye mu mibare uyu munsi urubyiruko ntoza survey y'umurimo yasohotse mu kwa kabiri k'uyu mwaka yagaragaje ko uyu munsi employment mu rubyiruko abatari abadafite akazi ari 16% niyo mibare ubu ngubu dufite iri current ariko se abayifite ni iyihe 64% y'abafite imirimo ni abantu bafite imirimo ya yindi itabyara umusaruro ni abari mu buhinzi bwa mpinge ndamuke ni abari mu bushabitsi nako mbigize binini ni ubucuruzi bwo kudandaza ni abafite udukarito umuntu ufite agakarito umuntu ufite ufata imyenda akagenda akarangura akagurisha dukeya bya bindi nabyo abamo umuzunguzayi ubwo nawe abarwa nk'ufite ntuza n'ufite agatelefone acuruzaho ni ya mirimo itarafatika ndetse n'umuntu ufite ikiraka uyu munsi basanze uwo munsi afite akazi ikiraka cy'ubuyede niwe bamubaze nk'ufite akazi urakoze muri abafatanyabikorwa ba leta mukora iki kugira ngo nk'iki cyuho kigerageze kuba cyagabanuka hari kuba cyagabanuka mu rubyiruko muri rusange ariko by'umwihariko ku mukobwa aho ndimo ndumvaho bihangayikishije iki cyuho rero uburyo kigomba kugabanyuka niyo mpamvu dufite iyi miryango ikora igeraho aho leta iri ku rwego rwubatse kugera ku mudugudu ariko bafite inshingano nyinshi cyane ku buryo batabasha kumentaringa kuko twe dukeneye ko hakorwa mentorship kugira ngo mentorship nibwo buryo bwonyine bushoboka kugira ngo abantu bazabo urubyiruko ruzabashe kubona akazi hari gahunda zabagenewe ariko hari no kugira ngo babyumve hari bya bibazo twabonye bibura hari ibibazo hari ibigoranye kugira ngo bagere ku mari ariko noneho hari uburyo bugiye bukorwa n'urugero reka nguhe nk'urugero rw'imiryango iri muri iyo ofi ibyikora imwe n'imwe ntabwo ndi buyivuge yose dufite nk'abitwa akazi kanoze batanga amahugurwa ku buryo umuntu ashobora guhanga umurimo no gukurikira imari ye akaba umushoramari guhera utangira mu gitekerezo gutegura intego iki byose ayo ni amahugurwa ahoraho bafite kandi bamaze gutanga ku bantu benshi cyane hari nk'abitwa Jeprodo uyu munsi barimo baramentaringa abana bahawe ubushobozi na leta ku bufatanye na minisiteri y'urubyiruko muri Nyabihu na Gakenke ubwo urumva ni mu cyaro ariko hari ikibazo cy'uko bava hari abavi wawa
no mu bigo by'ingororamuco hari abahabwa ubushobozi bundi ugasanga babahaye izo mashini n'iki ariko babiba za toolkit ibyo bita toolkit cyangwa se ibikoresho by'ibanze bagahita bajya kubigurisha noneho bariya barimo barafasha abantu kubanza kuba se wanakubwiye ko izimane akenshi hita ifasha mu kwihutisha iterambere igoranye ni nacyo twavuze ngo igikenewe ni mentorship nicyo noneho nk'ubu barimo gukora barakora mentorship barabantu mbere yo kubaha ya bya bikoresho barabanza babategura uburyo umuntu ategura umushinga w'uburyo akora kugeza aho babona ko umuntu ari ku rwego rwiza hari abagendera kuri izo nama bakagira aho bigeza yego cyane rwose urakoze cyane hari ubwo ntikomeza hari abandi uyu munsi batanga ibiganiro byo kuzana babandi bafite ya mahirwe bafite ya mahirwe atandukanye ibigo bitandukanye bya leta ni n'amabanki n'ibyigenga bakabazana bagahamagara urubyiruko bagakoresha inama hari nka bitwa fesi bakoresha inama hirya no hino ibyo biganiro byitwa inspiration dialogues bakahuriza hamwe urubyiruko bakabereka ngo dore amahirwe ngaya dore banyiri ibigo musobanure nuko wenda muri rusange nuko tugerageza ku bridging gap kandi tugomba gukoresha ku buryo abantu bose bagomba kugaragaza ijanisha ry'abakobwa bari muri ya mibare y'abantu batumiwe ntabwo twemera ko ushobora gufata random dukeneye ko haba harimo n'abakobwa kuko bakenewe kugira empowerment ku rwego rumwe n'abahungu basaza babo yego hakozwe byinshi ariko nanone icyuho nacyo kiracyagaragara twavuga wenda ku bakobwa wenda ariko nabwo nubwo harebera muri rusange ugasanga icyuho urabona kirahari Emmanuel hakorwa iki kuko niba turimo kumva ko hari abashobora kugendera ku nama bagakoresha neza igishoro cyangwa se bagakoresha neza icyo bahawe gutangiriraho bakabasha kwiteza imbere ariko tukaba tugifite wa wundi uhabwa icyo yagatangiriyeho gahita avuga ati nyamara ejo ngomba kwambara neza niko umuntu yavuga kuko ugurishije ikintu cyakamufashije igihe kirekire cyose cyakamufashije kuva ku rwego rumwe ikajya ku rundi ntabwo abarebye kure abarebeye ejo pati igomba kuba ihari cyangwa se wenda ikintu runaka yakabaye afite ahakorwa iki ngira ngo nicyo kare nagiye kuvuga uramfukira aha urabona ko mbigarutse ikintu wenda navuga ku mbogamizi ariko nkagaragaza no ku mbogamizi cyakorwa hari ibyo mugenzi wanjye yavuze andi bubyubakireho ariko mvuga imbogamizi ziri hanze y'urubyiruko ziri external wenda zituruka ku bidukikije barimo twazigarutseho kenshi ntiwatubwira ahubwo icyakorwa ndavuga izihariye hari ibyo tutavuze mvuge no ku rubyiruko bwarwo ko ndakomurusyo nkome n'ingasire twihutisha y'u Rwanda ndihutisha yazanye gahunda y'uburezi kuri bose bibintero ndetse ubona ko enrollment tuyigezeho hafi 100% kuko muri MDGs nyeka ku Rwanda rwabaye mu bihugu bya mbere byageze ku burezi kuri bose hazaho gahunda za 9 na 12 basic years education ariko ugasanga ubu wenda ireme ry'uburezi twatangiye mushaka umurezi wiyongereye ariko hari ibikibura kandi uburezi bufite ireme nibwo buzatuma nkubi urebye bimwe mu byuho leta yashize ku rwego rwo hasi mu mirenge no mu turere mu Bugesera hari industrial parks abikorera baratera imbere ariko se batinyuka guhura urubyiruko akazi nta burambe ntake kandi ugasanga urubyiruko wenda nirwo haka ikintu cy'uburambe cyavuyeho cyavuyeho ariko bo baracyafite iyo myumvire ikibazo rero kiri ku myumvire sector baracyafite iyo myumvire yuko naha umujene akazi bitaragenda neza kandi wenda tukabona ko ari ubugenzuzi se oya aba yikora ari business ye cyangwa bati ndahakazi mutangana cyangwa uramuje ari kurera ku butaka bw'igihugu cyahisemo kugendera ku mategeko ariko iyo urebye akazi ntago abikorera bahakazi cyane urubyiruko banumva ko rudashoboye ngaho mbwirira ari cyakora ikintu cy'uburambe ntago cyavuyeho ntago hari ahantu utagikuraho hari imyanya ishobora idasaba uburambe ariko hari umwanya n'ikigo cya leta kitakwangaje umuntu utarakoraho ako kazi
ntabwo babwira umuntu ngo aze kuba director akiva ku ishuri ako kanya ariko abantu bose nabwo ntibaba ba directors yego ariko still barwiyemeza mirimo dufite ikibazo cyitwa mentorship na nakivuzeho ikintu cyitwa kandi ari icyo bo bakoraho cya mentorship ntago urumva ntago bari ku rwego rutoya ntago turagera ku rwego rw'igihugu dukeneye kuri echelle nationale hakenewe ko ikintu cyitwa internship program twahoze tunayikoraho police brief ko ntago ntago ikemura ikibazo gikwiriye uko kingana internship abantu ntibaramenyera icyo ku mentoring urubyiruko ku kazi kimaze kugira ngo babashe rwa rubyiruko rubashe kwisanga ku isoko ry'umurimo barimo arambwira ngo ninsoze none murabona rero hakorwa iki hakorwa iki ko akenshi internship usanga abantu bayijyamo bakeneye amanota cyangwa se arimo kuvuga ataho kugira ngo mbe nicaye mu rugo reka mbe ngiye hariye ikintu navugaga wenda navugaga leta niyo ngiye amafaranga y'ingengo y'imari ajya mu rubyiruko ariko nahabwa inama nkuru y'urubyiruko ariko ikindi wenda ntashaka twasoza tutavuze n'urubyiruko ubwarwo katurubwire njya nkunda kubwira urubyiruko nti you are the CEO of yourself uri umuyobozi w'ubuzima bwawe kurenza undi wese no kwihangira umurimo ugatera imbere si ukuba wajyanye igishoro kinini miliyoni ebyiri icumi ushobora gutangiza ibihumbi mirongo itanu ugatera imbere ukaza hanga n'akazu kagahabara tujye tubyumva abatanga ubuhamya ariko akenshi urubyiruko ruravuga ati aha tuwo ni umwotsi urimo kutwotsa birashoboka iyo myumvire niyo dushaka bahindure kuko usanga akenshi urubyiruko ubu bibereye mu bwomanzi ibiyobyabwenge abandi bari gutwika ni abasire kings ni abasire queens imbuga nkoranyambaga uzigiye warashaka views likes ntari bujye ku izo mbuga nkoranyambaga ashaka ubumenyi yiga ntari butekereze ndakora iki cyanteza imbere amahirwe ari hano n'uyu murenge ndimo nayahe nimba hari amabuye n'iki nakora ko abantu bubaka nyemerera wenda dusoza Emmanuel hari nk'abantu mukenera yuko baba mentors bakaba babagora ego kuko nanone biterwa n'ingengo y'imari hari igihe mentors agusaba gati ke n'iki ariko ugasanga itike agusabye wenda ku bandi no mushahara rero ubaka izina bimugoye rero ubaka izina si umukene yego baragorana rwose icyo ni baragorana ni ikibazo hari abakobwa mufite mwebwe ubwanyu babiyumvamo cyane ubwabo bashobora kuba babisabira bati tukeneye kumentaringa abana b'abakobwa hari ihuriro ry'abana b'abakobwa cyane cyane nk'aba bavuye muri za STEM usanga bafite ubwo bushake bwo kuba bagenda bafasha abakobwa bagenzi babo kuba bagira ubwo bushobozi bwo kumva ko nabo STEM bayishobora bakaba bava muri ibyo byo gutekereza bya bintu bitoya ubwo bagakora batekereza kuba bakora imishinga yubakiye kuri rya koranabuhanga n'amasiyanse abo ngabo nabo barahari yego nyemera mvuge ku kintu numva nagi cyakorwa by'umwihariko bamereye nabi mu munota umwe ku bakobwa numva ko usibye ibya BDF bubakirwa rya koranabuhanga mu cyaro hashyirwemo imbaraga ko hariho hari amahirwe abantu baravuga mu cyaro bakaza mu mujyi kubera ko ngo niho hari ibintu by'ikoranabuhanga n'abana b'abakobwa rero nibigishwe kandi bahabwe ayo mahirwe hitawe ku byiciro by'urubyiruko rufite ubumuga urakoze mbabarira bamereye nabi twa amasegonda arindwi ikintu nashaka kuvuga urubyiruko tugeze kuri byinshi hari iterambere tugezeho kandi turifuza kugera kuri byinshi nyirarunyonga yabwiye abagore ati bavumbukanye inyamaswa mwarika amazi yo kurya ubugari bwa nyamaswa bavuga ati abagore bamuseka cyane ati batarayifata ndavuga ati mutinye agakurikiwe n'abagabo ubu njye ndavuga abagabo ariko bayobowe n'umugabo dufite ubukwe kuri 15 urubyiruko dushaka gutembera n'imari mureke dutore neza kandi dutore waduhaye inka atari udusezeranye inka murakoze cyane ndamutanga ndareka yasoza ntewe munyemerere dusoreze aha ngaha kuganira n'urubyiruko ni uko bigenda gusa ariko byaba bibabaje ubaye hari inzira wanyuzemo ukabona hari urwego wavuyeho wageze ku rundi ariko ukumva ko wakomeza kwibikaho ubwo bumenyi abajene barabukeneye urubyiruko rukeneye ubwo bumenyi dukomeze kwihuza twubakane ubushobozi nk'uko nyine aba bajene turi kumwe hano muri studio bamaze kubitubwira ibyakozwe ni byinshi amahirwe ahari ni menshi n'imbogamizi ziracyahari ariko zimwe muri izo mbogamizi zakemuzwa n'ubumenyi wifitiye n'ubumenyi wifitemo n'inzira wanyuzemo ibyagiye bikugora n'uburyo wahanganye nabyo ibingibi bikaba byaba
kubasha kubaka ubushobozi bw'abandi nko nababwiye ni ikiganiro twateguranye na Rwanda Youth Organizations Forum ifatanije na Never Again Rwanda tukaba twari turi kumwe n'abandi muri studio za televiziyo Rwanda nabo baduhaye ibitekerezo kandi bikomeye tutanga ubumenyi amasomo yacu yigishe twigishe amasomo abasha gukemura ibibazo bitewe naho turi ndashimira cyane mutanga na Kabera akaba ari executive secretary w'uyu muryango wa Rwanda Youth Organizations Forum. Thank you so much. Murakoze cyane Bibio. Ndashimira cyane Sandrine Mukunzi akaba ari coordinator wa Safe Generations Organization. Thank you. Yego turanashimira cyane Nshimiyimana Emmanuel akaba ari umuyobozi mukuru wa Yomad ne batanga bahuza mentors n'abakeneye ubumenyi bwisumbuyeho. Mwakoze cyane. Murakoze namwe. Dushimiye abajene twabanye, dushimiye ababyeyi twabanye, mwifuza ko abana banyu bava ku rwego rumwe bakagera ku rundi naho butaha.